Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Valence Made in Rwanda TV. Iyi channel niyo mbacishirizaho moderi nyinshi zitandukanye n'amasomo menshi agiye atandukanye ajyanye n'ibintu by'ubudozi, ubukorikori muri rusange. Uyu munsi noneho nje kubereka utumoderi tw'amakanzu ya mariniyeri. Ni amakanzu meza y'abamama barayambara, abakobwa barayambara, hari nk'amaremare, hari nk'amagufiya. Nkubwira ngo aya ni amakanzu akunzwe cyane ataratse rwose, ya kanzu uba wambara itagukoraho cyane, itakwegereye, ni amakanzu meza. Nkubwira ngo niba utarakora subscribe uyikore, ujye ubasha kubona n'ibindi bintu byose ngenda ncishaho ikintu ku kindi. Hanyuma hari n'ayandi masomo, hari n'izindi moderi nyinshi nagiye mbereka, nyina mbereka moderi mu byiciro, kuko zose ntabwo nazibererekera ngo bikunde ziba ari nyinshi n'amasomo aba ari menshi. Uye nkubwira ngo ujye ukomeza kubikurikirana umunsi ku wundi. Uyu munsi nabazaniye udukanzu twiza, rero murabona turavanze. Hari ibitenge byonyine nka kano ka moderi ka mariniyeri, kino kanzu urabona ni igitenge gusa. Hari izo usanga ziba ari igitenge kivanze n'itise, cyangwa se ari itise gusa, cyangwa se ari amatise gusa ariko avanze amabara, cyangwa se ari n'ibara rimwe. Biterwa n'uko umuntu yakunze, biterwa n'uburyo nyine washimyemo wowe, hanyuma ugakoresha ibyo wumva ushaka. Kugira ngo ibi byose uri kureba hano turabikora, ntabwo twamamaza gusa, turadoda tukabikora. Moderi yose umukiriya yashaka turayimukodera nta kibazo, kandi ntabwo ari bino gusa, dukora ibintu bisanzwe by'ubudozi busanzwe, ibintu by'ububoshyi, urumva byose tuba duhari, byose turabikora, tuba twiteguye nta kibazo. Aho waba uri hose wakoresha rwose nta kibazo, dukorera i Kigali ku Gisozi. Si ngombwa ubaye utari hano hafi rwose, ushobora gukoresha tukabikoherereza, nabyo birashoboka cyane, turabikora ku bantu batari hafi. Waba uri hafi ukahigirira nawe ukirebera, cyangwa se ukaba wakoresha ibyo ushaka tukabikoherereza. Mbwiye ngo niba utarakora subscribe uyikore. Niba ukeneye ibindi bisobanuro, nimero yanjye ni 0788 43 9241. Iyi nimero iri kuri WhatsApp, byaba byiza unyandikiye ukambwira ikindi kintu wakwifuza, cyangwa se ukandika muri comment aho hasi ukambwira ikindi kintu ushaka, wenda nazacishaho ubutaha ukareba. Kandi nkubwira ngo genda cishaho ibintu byinshi bitandukanye n'amasomo menshi, ni kuvanga abantu bakeneye kwiga ubudozi, kudoda, kuboha no na kroshi. Kroshi murayumva abantu bayeze, ni ukuvuga ati kuri uwo muntu aboha ariko abohesheje intoki. Ayo masomo ndi kuyabategurira yose, cyane cyane ubudozi bwo natangiye kuyabereka, noneho n'ibindi byose biracyaza, buri kintu ku kindi, ku buryo wajya ureba zino moderi zose ukaba wajya ureba n'uburyo bazikora. Ubaye uri umudozi, uri umutayeri, ukaba wamenya uko moderi bayikora, nawe ukaba wayikora. Kumbwira ngo wakoze kunkurikirana. Niba utarakora subscribe uyikore, ujye ubasha kubona n'izindi zose nzajya ngenda nsohora zitandukanye kandi nziza umunsi ku wundi. Mwakoze cyane kunkurikirana, niri kugwa Valence akora indi mbagezaho ibi byose muri